kugaruka ibice bibiri murongo wa 36. Uka ibice bibiri mirongo wa 36. Hariho umuhanuzikazi witwaga Ana mwene Fenuweli wo mu muryango wa Sheri, yari umukecuru wa Kera. Amaze gushingirwa yamaranye n'umugabo we imyaka 7, noneho amara imyaka 84 ari umupfakazi. Yahoraga mu rusengero aramya Imana yiyiriza ubusa asenga ku manywa na nijoro. Muri uwo mwanya nawe araza ashima Imana avuga ibya Yesu, abwira bose bari bategereje gucungurwa ku Yerusalemu. Amen. Ndavuga hejuru y'ububyutse. Ububyutse, iyo umuntu amaze kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza, umuntu akizera, ndizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, icyo ni cyo cya mbere, nicyo kibanza cyubakirwaho. Ugire umuziki mutoya cyane. Umuntu akizera Yesu nk'umwami n'umukiza, kurya wamwizeye. Iki kigira kabiri, icyo ni cyo cya mbere, kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Umuntu we utarizera Yesu nk'umwami n'umukiza agahora mu bikorwa by'itorero, agahora mu bikorwa byo gusenga, akaba mu bikorwa byo gutanga amashikanwa n'ibindi bikorwa bitandukanye. Uwo muntu abakinira inyuma ya stade, ibyo ntibyemewe. Narababwiye ubushize, hari umuntu bari bafite siporo, batangaje amarushanwa guhemba umuntu wiruka akarusha abandi tuzomuhemba. Bahamagara abantu bariyandikisha, hakaba umuntu uzi kwiruka cyane ariko we ntiyaje kwiyandikisha. Noneho abona abantu barirutse nyine ibya siporo yo kwiruka, ariko umuntu bakavuga ngo turazunguruka kuva inziari ya mu Kibenga, muve mu Kibenga mushike mu Cibitoki, muzunguruke vire yose, mugaruke mushike kuri Tanganyika, mugaruke mushike mu Kibenga imbari stadi yabo. None uwo muntu ahura n'abandi biruka, arabaza byagenze gutati, hano hari amafaranga, umuntu wiruka garusha abandi arahembwa. Aba yirutsemo ariruka arabasiga aragenda ashika wa mbere, baramuferisita bamuha amashi. Barategereza uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, abantu bose baraza barahagera. Bahageze baravuga ati umuntu wa mbere bazana lisiti yabiyandikishije, ngo bashike ati witwa nde? Ati nitwa Kanaka. None ko tutatukubona kuri lisiti? Ati siniyandikishije. Vamo. Tiyahembwa. Niki cyabaye? Tiwanditswe. Mbere yuko wiruka urabaza kwiyandikisha. Wanditswe uzi kwiruka. Ariko ikibazo kuko wagiye utiyandikisha, ikintu cya mbere muri uru rugendo ni ukwizera, niko kwiyandikisha. Amen. Nicyo cya mbere. Iyo wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, uba wiyandikishije. Ya magambo pastori bishop agusubirishamo, vuga ngo nizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, nanze satani n'ibyo byose, kurikiye umwami Yesu n'imbaraga ze, ndamwemera, mvuye muri ibi by'umwanzi ngiye muri ibi by'umukunzi. Bakagusubirishamo, burya uba wiyandikishije. Kwiyandikisha ni ukwizera. Cyo ni cyo cya mbere. Ibindi ukora byose mu nzu y'Imana utarizera Imana, ibyo ni wa muntu wirutse atiyandikishije. Ntaburimo rwose.
cyambere kwizera. Iyo umuntu amaze kwizera ikibanza kwizera. Igikurikiraho cya kabiri. Uwo muntu agomba kwigishwa ikanguro. Kuko uwo muntu atangira urugendo. Muri uru rugendo mbabwiye Bishop yarabivuze yakanyuzeho kuwa kane. Ninde wabesha abakristo kuri urugendo rworoheje? Ninde waturuze? Abana badakura. Ikintu cya kabiri kigira kabiri ni ukwigishwa ikanguro. Mu ikanguro ububyutse ni ikintu cy'ingenzi cyane muri uru rugendo. Amen. Abaririmbyi mu nyumva, ni ikintu cy'ingenzi cyane muri uru rugendo. Ikanguro. Iyo umaze kwizera ukinjira mu ikanguro, mu buzutsi bugucomokoraho ubusambanyi bwose buva ku giseko, ubujura bwose bw'iwanyu bukuri hejuru, inzoga n'ubusinzi bwabaye budashira ku buzima bwawe, amagambo yo guteranya. Ikanguro rutakugiyemo. Umuririmbyi aravuga ngo siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninamwomba Mungu, washa moto ndani yangu, washa moto. Haleluya. Mugihe abakristu birengagije umuruho w'ikanguro w'ubuzutsi, ndabarahiriye abapasiteri batubeshe cyangwa bareke kutubeshe, uru rugendo ntiruzoshoboka. Iyi ni morale duterana ntibizokunda. Ikanguro ukabona ukwepse umuruho w'ikanguro, uru rugendo tuzoshoboka. Kuko hanze tukiri abapagani, iyo umuntu amaze kuza hano mu nzu y'Imana, aha ukahagera. Iyo umuntu amaze guhindura ubwami, hanze mu bwami bwo hanze ni ubwami bw'umwijima. Kubesha biremewe, uburyarya biremewe, gusinda biremewe, gusambana umukobwa wakunze cyangwa umuhungu wakunze rwose biremewe, nta ngorane. Hanze muri bwate, gusambana muri mbwana hari amategeko abihana, keretse ukamufata ku ngufu. Ibyo bitemewe. Ariko mwakundanye mukabyumva kimwe, biremewe. Uburyarya mu bwami bwo kwa Satani, kuryarya ukamumuryarya ukamukina ikarita ukazuco gurukika kamwere, biremewe. Uburyarya biremewe mu bwami bwo hanze. Amagambo mabi aremewe kwa Satani. Umuntu wakugiriye nabi kumugirira nabi biremewe, n'uwakugiriye neza kumugirira nabi biremewe. Iyo umuntu yamaze guhindura abami ukava kuri uyu mwami bwami bw'umwijima ukagana muri ubwo bwami bw'umucyo, hagomba kuba imbaraga zigucomokoramo birya byose, bwa busambanyi burya wakundaga, ya magambo ya mvugo mbi, bwa burakari umuntu akoraho gutyo ukagira ngo barakije umuriro, bashize esanse mu muriro ukanawa, kamere mbere muriro. Muriro maga gusenyana. Kandi birasanzwe umuntu hanze mu bapagani kuvuga nabi n'amagambo mabi no guteranya no gusa biremewe. Ariko iyo umuntu ahinduye ubwami, muri ubu bwami ukaza ukavuga ngo Yesu ni umwami n'umukiza wanjye, hagomba kuba transformation, ugahi ibintu biba bihindutse. Birasaba ko muri ubu bwami kuko Yesu yaravuze ngo nibagukubita, umuntu akaza ni kofi bwiza
bwiza ntacyo bamutwaye aka kwasa mu kinyamurenge babyita kwasa mu kirundi murabyumva ngo kwasa pa Yesu yaravuze ngo uzahindukire ahwi turaziranye cyandi kirimo Kristo afite mashini gana nyakubwira ati ba bita hindura afite mashini gana ok birashoboka mugabo mu mutima nawe uba wamwashije mu mutima ubakoze igita uba wamurashe umutwe ukamuvaho niko bimeze imbaraga zihe zikubitisha urushi hano ugahindura uyu musaya wozikura Haleluya. Natangajwe n'umugore ukomeye cyane muri Bibiliya witwa Ana. Haleluya. Ana, apana Ana nyina wa Samweli. Hari abagore b'intwari. Tebo. Warashingiwe amarana n'umugabo we imyaka irindwi. Bamaranye imyaka irindwi. Kandi abazungu bo kubera ubuzima sisteme bubatse kuva kera nta kibazo cyo gushaka bashaka bakiri akirikare banyamurenge bagituye ruguru iriya nabo niyo bagazashaka akirikare 17-16 kabarashatse kuko inka zirahari umurima uraho bijumbu biraho amataraho none ari kimwe muzahari Naho hano kubita imibare ukareba. Takawunga, menerevare y'abana, umwana azigira ku ishuri, amata y'umwana kigozi yamena kigozi yakabiri. Oh! Ukagira 35, 36, 36. Nagize 35 ijya gufatira 36. Ndavuga ati ndagi. Masengesho bene yayane. Niko byagenda. Kandi bene wacu bose twahura ngo ariko wowe ngo wapi uzoza ujya gusirimba mu bukwe bw'abandi gusa ndavuga tukumiri bimbibsi naje bazosirimbira atekera kandi barasirimbye konfidi wari wa barasirimbye ngoma nawe yara babuze aho bashe baraza barasirimba bafite umwuka n'abatawufite bose barasirimba Werizishi ko naje nasimbiye mu makwe y'abantu umukobwa koze ubuko mu minsi mike imyaka irindwi takana tanda tayandi makuru Imana ihamagara umugabo ngo yamagara umugabo umugore ariyumvira ati hanza inyuma ni habi wino winjire inyuma ni habi inyuma ni habi hanze ni habi arareba hanze abagabo imiterere y'abagabo ubukene buzima bubi ibi aravuga ati ngiye gushaka ikangu arinjire arimuka n'imyenda n'udusahani twiwe utwe mugabo yamusigiye yama yimuka neza neza kuri podium mu nzu y'Imana arica ngo akore ibintu bitatu ngo akaramya agahimbaza haleluya ngo agasenga ngo akiriza ubusa akaririmba agasenga kandi yiriza ubusa iyo sisteme yo kuririmba no kuramya guhimbaza guhinduranya indirimbo indirimbo ziramya indirimbo zihimbaza indirimbo zishyira Imana hejuru amasengesho y'uburyo bwose agashyiramo n'amasengesho yo kwiyiriza abigirana imyaka 84 nine abi imbere y'Imana gusa ari muraye ari muraye Imana ndagushimiye uko se yari kwashima Imana ibifatika abifite oya Imana yamutwaye umugabo umuntu utazi politike y'Imana azogogwa politique imana ni nya politique umuntu utazi politique y'iki gitabo
akora sansenike gusahora muri sansenike sansenike mundu utazi politike y'iki gitabo iki gitabo ni kinyapolitike haleluya wambwira gute umuntu waraga mu rusengero aramya ayimbaza imana yaramugize umupfakazi akiri muto ariko mugabo kubera ko yari yije mu ikanguro aricara mu giseke cy'ikanguro yo aravuga ngo imibabaro yanjye yose ni kwa izi ahindure iyo mibaba waneseze imana ishimwe uko yumva amasengesho imana ishimwe cyane tuzi neza abahora ku gicaniro ngize imyaka muri uyu murimo mu gicaniro twaje akanyarira ufite ike cyifuzo umugabo asigaye nkubita cyane n'umugabo asigaye mukubita nico cyamuteye gushaka imana umugabo yamuzwigirije umugore yamuzwigirije abana basaze tamenere vare umuceri washize inzu bayimukuyemo ukabona rwose yapfukamye ya nyuma imana mupasiriza gato akabavuye ku gicaniro turaziranye cyo turakizi kabisa imana turabanebwe mu rwego tunanirwa no kujera six imana iduhaye six imana igapasiriza gutya six turabanebwe turi lejeri turoroheje cyane umuntu ananirwa kujera six apana ibyago bikomeye nk'ibyayo six icyambere ni ukwizera icyakabiri ni ukwigishwa iki politike y'imana akinjizwa neza hehe mu ikango kugira ngo iyi politike y'imana uyishobore kugira ngo uyishobore kuko muri politike y'imana izikubita abana bawe imwe na rimwe imana izisa naho kiri kumwe n'ubwoko bwayo maze abanyabwoba rimwe na rimwe imani hari igihe tudatekereza twabanebwaho gutekereza kubera ko babishyize mu muziki fata mikro Eric fata mikro Eric na fata mikro rimwe ma twabishyira mu muziki tukabishyira muri ya kompanyi ma bazi rimwe na nyuma kandi tutabitekereza ubundi umuziki uba mu bwoko bw'ibiyobyabwenge kubera ko ari igihe abantu baririmba indirimbo iba mu bwoko bw'ikiyobyabwenge njyewe nigeze narababwiye ubushize hano narababwiye nigeze gukora akazi ka sekirite hanze ubuzamu ngo buce ngakorera umugabo umwe w'umunyakameruni wari ushinzwe indege z'u Rwanda n'u Burundi na Tanzania ziva muri Kameruni ngo yari bose yari umukire rwose hanyuma agakora iminsi mikuru noneho ya minsi mikuru yakora agatumira bagenzi be bakaza yari afite inzu nziza y'umukire nyine umukire murabazi ba bose murabazi mwese muri abakire nk'uko nyine muri abakire ariko iwe yari hejuru cyane hanyuma bajya ku munsi mukuru bashikijemo bakaririmba indirimbo nkayitekereza bakaririmba indirimbo tout le monde cadavere noneho tibas abagabo bazi ibyo bari baririmba bagakeza babishyize muzika amabafure bakaririmba n'abakobwa tout le monde iyo ndirimbo murayizi noneho kubera ko babishyize mu muziki ubwire umuntu ngo we mu buzima busanzwe umukire gusa uduzikiyo hanyuma umbwira ngo kadavere yo guhamagara polisi bakakujyana mu rukiko bakagukubita inkoni nyinshi we uratuka umuntu kadavere mu busanzwe ni ukuvuga ngo kadavere wa ntumbi murambo wabwira umuntu ngo wa murambo we ari
ubishire mu muziki arabyivugira tulemo mareshare kadafere na bose kadafere bisobanura ngo karavuga ikintu atagitekereje ki undirimbo muziki uba mu bwoko bwo gukoresha umuntu atagite kiba mu bwoko bw'ibiyobyabwenge nico gituma ikintu cya mbere Yesu akorera umuntu ni ukumuha ubwenge iryo jambo ndaryigisha nyuma saa sita ubwenge iyo wegereye Imana ikintu cya mbere gihumekera azuririmba ibintu uzi usobanukiwe no kubaza no mu rukiko ukabihagararira haleluya abakristu rero batagira mpemu wera batagiye muri pentekoste baririmba ngo rimwe na rimwe banigisa nkaho zamu rimwe na rimwe imana igisa nkaho itakiri kumwe n'ubwoko bwayo basabanya ko bana batizera bagatera umusaraba umugongo witinya yewe mwana w'umuntu imana nijiterera n'abayo izagi iyo bigeze ku mukristo bimutera gukomeza urugendo haleluya haleluya tayideleba bagire rimwe na rimwe rimwe na rimwe rimwe na rimwe hari igihe gufata imana nyir'ibihe kaguterera mu ntare ya marika zifunga munyabwoba n'utize tize utarabanje gukora ikibanza akamasubira yakiruka akavuga ati iyo mana wapi tibigishobotse ikintu kizagushoboza uru rugendo ikintu kizagushoboza iyi nzira uru rugendo rubamwe indyarya ntibarizera Yesu uru rugendo rubamwe abarozi bavuase yako ni balosi uru rugendo rubamwe nk'abantu babavuayu uru rugendo rubamwe inzara uru rugendo rubamwo amarira uru rugendo rubamwe umwijima uru rugendo ari umuntu ashika ukibura kandi ufite isezerano hari inyenyeri isezerano izigenda izamuka ku mutwe wawe umunsi ku munsi hari inyenyeri ukironde niko mubivuga hari inyenyeri hejuru yawe hari inyenyeri nkunda ubuhamya bwa Bishop wa nk'uru rugendo pataro yacitse yabuze haba aba mu gashambreta hano bakubita buri kimana ikamubwira ngo ahumura uzorya uhage usubira uhage usubira ha vuga ngo haba suruhage ukenerwa ubeza hano ariko ikamubwira icyo gihari n'urugendo ikintu rero kizagushoboza muri uru rugendo ba Kristo mbabwira ni ukugira ngo tumenye imvugo ya Bibiliya tuyimenyera he tuyimenyera n'Imana ivugira mu ikango umuntu yashyitse mu ikango aba ashyitse ahantu h'uruganda aracugwa n'uruganda kuko hanze iyo turi hanze tuba dufite amaganda ni igiti kiba gifite amaganda kiba gifite amashami kiba gifite ibintu byinshi iyo kizanywe hano mu iranda mu byitiranda mu iranda hariya abanani bakorera imbaho barashika bakakinyuza munani bakabita bakagikura bakagiha forume ba urubaho indani hari ibintu byiza dore ishusho y'urubaho iki cyari gifite amaganda cyari gifite amashami cyari kugira ngo bagitengeneze kibi kigifite umumaro kizakenerwa ahantu hatandukanye birasaba ko kinyuzwa hariya muba bita bake le menisier bagazana imisumeno bakakata bakaza bakaye bagafata imisumari bagahonda uru ruganda nirwo rwitwa ububyutsi. Haleluya!
Aburahamu yanyuzemo Imana iramubwira ngo urafata umwana wa umutana kandi n'umuhabana uramutwe uramwica numara kumwishyira umutwiki bega umuntu ubwenge n'umuntu utaranyuze muri uruganda rw'umuriro rw'ububyutsi ninde wabyumva umwana bakina n'umwana uruganda rw'ububyutsi abakristu bananiwe baza musumari wa mbere pa nakimbia baba sio kitu no reka kukimbia nakimbia wapi babu nakimbia utaenda wapi wapi baba unakimbia utaenda wapi hanze niyo heze hararutime iranda hariya mwiranda Imana irashaka kukugira uzoza usuka gutya bibiri ravuga ngo turiki turi umuco uzoba umuco rya umuntu akiri hanze n'umwijima ariko imundi yajano aracurwa tumeze nk'izahabu izabivuye mu gitaka hari ibyo igomba gukurwa kugira ngo irisho kuba nziza cyane icyo kintu kigira nziza ni aside bayishyiramwo bakayishyiramwo aside kayitwika kandi rero muri systeme muri politique bibiliya ni wewe witwika ngomba kwitwika side ni wowe uyifite witurire ubaze ushikirenge gisoke bien amaguru yo kwirukira muri boite abanza she yose hamere mazima kuza mu ikanisa magambo akanwa katukanye kasebe agashe urwo rurimi unyuzwe mu muriro rushe hasigare mwuka wera ashireho indirimbo n'ibihimbano by'umwuka ubwenge bwanduye mwuka wera ashikeho ashinyuze asida amaraso ya Yesu ushe nurangiza ubwo bwenge Imana ishyiremo politike yayo kuremwe politike y'uburyarya n'amagambo aho hantu hose uzubabara wumva ariko kubera ko uri mu ikangu uzusa naho baguteye ikinya muratu anesthesi bavandi babwirike ana n'umugore udasanzwe ngo yamayimukira mu rusengero aravuga ngo yo tahat ngobutse sore za kurisha haleluya semene haleluya yes saras yari yavutse bamuzanira umugabo witwa nde Simeon aras ngo inzu yiwe yari ituye ana we yari aba mu rusengero Simeon inzu ye yari ituranye neza afase n'urusengero baramuzanira Simeon kuko amaze guhezagira bishop amaze guhezagira umwana afata gutya Yesu aramufata umwana aramufata aravuga ati atu arebuze nyina Mariya ati yumva araremereye yumva afite ibiro yumva ijuru rirakingutse ati Simeon ati uyu ni umunyabake abazi ijuru ati uyu mwana nakire ni uwuhe aravuga ngo yo ni isezerano rya Isirayeli rirasohoye isezerano rirasohoye ngo ama ana yari yicariya mu nguni yari ameze nk'intare ibuze haleluya yari ameze nk'intare ana mwuka umuntu wuzuye umwuka w'imana nta kandi ko gupfa kwinjira bure y'amafuti ko hanze ngo kinjire umutima we ana aravuga ati muzenda warashaje nubwo naje nkecuye nduwake ariko sinopfa kwemera gusa muzane naje munyuze muri kamera yo naje ndayifite muzana ngo amufate gutya aravuga ngo uyu icyo muzavuze taracanganyika aracuzuye mu mwuka aracuzuye muri mbwene gutya aravuga ngo yo ngo yaje kugira ngo abarushe baruhuke impumyi zibone isezerano rya Isirayeli rirageze haleluya uzi ikintu kugira ngo amaso ye ahumuke navuga urikijuru rimukingukire abaze mwese
uyu muntu ninde ijuru rimusubize kuri uwo mwanya niyo myaka yaramaze mu nzu y'Imana nta bunebwe ubunebwe yarabushize ku ruhande indege yarazishize ku ruhande arinjira mu ikanguro mu buryo vuga iki kintu shika ku musozo satani ni wo mubi satani ni umuruzi satani ni we mupfumu satani umuntu ni mwiza imana yamuremye ari mwiza umuntu ni mwiza vraiment umuntu ni mwiza umuntu si mubi cyo gituma imana imwihanganira kumanywa na nijoro mu busanzwe umuntu ni mwiza umuntu re satani ni we mubi umutima wa satani niba mu burozi niba mu amagambo niba mu gucunganya niba gucunganisha niba mu ikintu rero umwanzi akora abashaka ngo wowe uraha satani nuno abashaka gufata ibiri mu mutima we kugira ngo abitransfere mu mutima wawe ikintu rero bibiri dusaba idusaba ko umuntu agomba kuba afite protection no kuvuga ngo bibiri iravuga ngo rinda umutima wawe rinda ni wowe urinda rinda ibyo satani ashaka gukura mu mutima we agashyira mu mutima wawe uburinzi ubwo burinzi nubuhe ni ikanguro iyo uri mu ikanguro ibya satani ashaka gukura umutima wawe agashyira umutima wiwawe ntibikunda biguma nyine mu mutima we ntabwo bishobora kuza mu mutima wawe kubera ko muri wowe hariho garde corps hariho bodyguard umutima wawe urinzwe n'ikanguro ikanguro nibwo burinzi bukomeye butuma ibyo satani yifuza kuvakura muri we gushyira muri wowe bidakunda bikaguma muri satani imana ikazabimubaza nkawe ariko wowe ikikurinda ni iki ni ikanguro nawe uburinzi bwawe uri umunebwe w'amasengesho uri umunebwe wa biriya na biriya yo kwiriza uri umunebwe wo kubyuka saa kumi uri umunebwe wo kubyuka uri umunebwe wo gusoma bibiliya nebwe hanyuma satani aravuga turiya muntu ni muzima ni mwiza imana iramukunda yashaka gutransfera bikoroha bigahita ni direct ni highway mihanda yinjira akura hano ashira ubusambanyi uva muri we bwinjira mu mutima wawe ukaba urinjiye amagambo yinjira mu mutima wawe ukaba arinjiye mwishyize mu businzi birinjiye iki kigomba kugukingira ni ububyutse ibyo nibwo bizamo karanga n'ibibazo bikora imana idufashe imana itubabarire ndashoje mbabwire gute bavana ikanguro icya mbere ni ukwizera icya kabiri ugomba kwinjira mu ikanguro kuko iyi ni igitabo ni ikinyapolitiki kuko bibiliya iravuga ngo ibiryo ngo murya umutsima w'umwuka n'amata y'umwuka umutsima w'umwuka urebe ngo uyu ni umutsima uyu ni umutsima uyu ni umutsima gutesha bibiri igira imvugo yawe iyo umaze kwinjira muri mbwemu mu ikanguro nibwo ugenda utahura imvugo y'imana nibwo ibyo satani yibwira kwinjiza umutima wawe bidashoboka iryo kanguro nubona umuruho w'ikanguro urakwepse ndakurahira urugendo ibyo satani ashaka kwinjiza umutima wawe azabyiga nubona umuntu ukaratukana akarakora mabi yose ntabwo ari we yananiwe gukora uburinzi bw'umutima we none byarinjiye satani iyo imana irebye ibona satani yaratransfera ibyo byose biri muri satani akabibona mu mutima wawe none se gituma atakoze uburinzi ngo yaranebwe ngo byaramunaniye ni iki cyamunaniye ngo nashowe kandi ntabashije birazamo ariko bibirira turacyafite amahirwe yo guhindura kugira ngo twinjire mu buzuka nyuma yo kwizera imana ni ikanguro nyuma y'ikanguro amaze tukajya muri mu mayitape yo kwinjira mu isezerano irya mbere irya kabiri irya gatatu ukarivamo upasiriza abana bawe reka nsabe nanone bishop atambuke adusengere umugisha kandi adusengere imbaraga zo kugira ngo twinjire mu ikanguro atari blague ahubwo atari gufinata atari uguseka atari ibintu byoroheje ahubwo ari kugira ikiguzi cyose gisaba kugira ngo ugire imbaraga zikumire izo satani ashaka kwinjira mu mutima wawe gitange ntube umunebwe gitange
Yes. Kugira ngo winjire mu isezerano rya. Kugira ngo ubu wagaciro mu bantu n'imbere y'Imana. Imana iduhezagire. Amen.